ukuru ushaka barwotsa barubaza Yohana barwotsa rutatanye uru rukwavu urunguru ni rwosawa uri kurubona shiruri ikirenga ngira rwose umunsi ntugire ikibazo Yohana dukomeze tunywa mu bura genda urutunganye sha uyu munsi napanze gusohokana ahantu heza utigeze mva mu buzima bwawe. yesu we ndabona ari heza cyane uzi ahantu bita muri paradizo akubura humva ndahumva muri edeni naho ndahumva aho tujya hasumba hose mu gihugu. yesu we mbega byiza kera gukunda byasa yesu we shiri wanzanye ahantu heza cyane basaza bazamuka neza utazavunika ndabona ari ikirenga urabuze uvunitse ndimbura uraje amafi kabera cyane bamwe niwe uraryoshye naracyari aho ni umunsi uri neza uraho nawe aramo wicara nicaye jundi wa sumona ni icyuki wa umva roshe arahiye man baje bakikujyana brushete na pantoranje urumva ibyo ushaka nanjye byo nishakira noneho siga ushaka ahantu uri bwicare ngiye gushaka ko turi bufate singwa sasheri nakazi kawe ja arafurikaza ari kuranga turage gusa hayigiriye yicaye hano nazo twamenyaniye sawa ukaba yigiza Baraman nzanira soda aho ngaho ariko uyu mushyitsi hano mu kanya gira mufundurire ukuntu bimeze watuzaniye umuyari kumura ntabwo uramenya gutanga kiyako bimeze bite ariko ndimbura bite byawe ariko nkawe nisojya wowe mukinga isoni ziki ngwiki niko akira ashakira sheri soza tukigenda ako se ndimbura bayicyo kandi utumeneye inzoga byawe hejuru y'abakiriya agenda bakuhamagara ndimbura ndagiye nakuna abayobozi genda unashiraza umutwe w'abakiriya yaratabura akanywa neza bari abantu baba kure bigize kuriya bukanywa njyewe nzaguha byose ntugire ikibazo uriya mwihorere ariko bagenda asakuza urugambo gusa nywa akantu umva seriveri muze kwibuka mudukoresheje komande kwa mucoma y'ifi ubwo uze kumubwira ntacyo biraza kukugeraho sawa naribi muhumeka ahantu ni heza uzaga akabara ukuntu kitwa mu mahumbezi iyo urimo urawumva neza akayaga kose kagutahamo umvura mbese nyine amahumbezi yose agakuzu nari ikirenga akarusho noneho rero iyo uri kumwe n'umwana mwiza nkawe bawe none amahumbezi araza yose ndatukatorere buriya musozi muharareba buri se buriya ko navuze ifi wasanga hari ikindi ukunda nyama ndagutekerereje ni nk'iki ari cyo ntumiza tumijeho nk'urukwavu byamufasha nirwo nkunze urukwavu rurarukunda cyane buriya nanjye nkunda urukwavu uzi umugongo warwo ruraryoha kubi noneho urutekeyemo umuceri ubwo umva ni ikirenga noneho urareba hano ku mahumbezi bazi kurwotsa nibo ba mbere seriveri ariko kujya uba utari shapu mu kazi ntibitirahe abanyafurika nubango turabihinduye iby'ifi ntitukibigiyemo urabona uyu musheri wanjye arasobanutse ubu noneho dushaka urukwavu urukwavu runini baraje baruzane baradukugiraho ibitoki iyo bibaye ngombwa uko urushaka barwotsa barubaza barwotsa rutatanye uru rukwavu
nguru ni rwo sawa uri kurubona Shiruri ikirenga. ndakubangira rwose uyu munsi ntugire ikibazo abana dukomeze tunywa mu bura genda urutunganye sha hano hantu rero nicyo makundira do wowe wifatira akayaga k'umusozi wose do urareba hari ndimbura anjyana umukobwa sheri wanjye nkunda mana wanjye ndimbura ajya ngo nuko nitwa mafene bazanye kuko ko nitwa mafene ndi hano nka mafene babajwe n'umukobwa ndimbura njyana aramujyanye pe twagira ngo urupfu rwamije kundi kuri samba rukaneza inkorora umukobwa baramujyanye nanjye mafene ndabizi ndimbura twazabura mu nzira akanyivuga ndetse n'abazumva iyo nkuru bazahora bivuga kandi nabyumva nk'uko nitwa mafere hatuma abantu banseka cyane ariko mama ntandi mahitamo mfite aya masaha uyu munota iri nanavuga isogonda kuko nanjye ryaje ngiye kwa mve mubiri waburoziwe nakuguze ntuneshe umutwe ngo nzambaguze wumve yuko mbabaye ndetse no kurira ngiye kukubya noneho mfe ubundi ukoze n'ikosa amarira y'umugabo atemba ajya mu nda nta kibazo ariko umukobwa atumye niyahura rimwe kabiri ngiye gupfa gatatu kwa mafene hakinze aho mafene ndi bumusangayo mafene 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 agiye he mafene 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 ewe data we mafene yapfuye mafene avuye mu mubiri mafene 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 yapfuye dawe ndi data we mafene undi umuntu yapfuye arakonja nta no guhumeka mafene umukobwa arayikoze da mafene ni binini by'imbeba data we dore alo mafene me ndiyo rwose mafene arapfuye nsanze hakinze ndwanya n'urugi ndukingura ariko igitanda yamaze kuva mu mubiri rwose wa mukobwa ararikoze da ariko urukundo ni urukundo yari ibinini by'imbeba kwa ma kangende neza bite
ndebera rwose ndebera oya manzu ndebera mwabona byabaye kuri mapene ariko abantu mwamaze mu bisangeze mapene amaze gupfa aho se gacabiranye ibyo umva mapene amaze gupfa ngo mapene agira ate mapene amaze gupfa ari oya winya by'amayoga mapene amaze gupfa ariko ibintu muri birabakora babwiye mu gukora bose genda gukora wowe byakozeho kera byakoze ubwo mbaye musaza akira se ko ubwo mbaye musaza ibintu birabakora umwebwe ubona ubwiza gusa ndebera uri feka kabisa rero yareka ngenda ariko ibintu murimo biribuza kubakoreza polisi nimara kubimenya irabicara murabibona abantu baba batubihiriza ndebera nkuriya yahateye aturutse twari tugiye kwirira urukwavu none ndebera atangiye kuzana inkuru mbi yacanye icucu ngo ni mapene wasanga yarashaka kuduca mbere kimwe najugunye ingofero hariya bari aba baturutse he ako katwumvira ariko se ko nzi ko gisanzwe giteka imitwe ubu ntabwo ari umutwe gitetse ko cyari cyumvise ko tugiye kotsa urukwavu ko nyamara wasanga ari akiyahura se ko yaba afuha nabi wasanga ari byo byashoboka noneho iby'urukwavu soma aka gafanta nanjye nsome vuba vuba wenda ntitunarindiye no kuzimara ibintu bituma byeri zibiyanze nka biriya ubuse mafene yiyahuye te ubundi ntabwo ndi kubyumva neza yiyahuye umeze w'umukobwa ni ikibazo mu rwanda ntiharimo abana ahubwo kamwe vuba vuba tuje kureba wasanga ari byo tugende tuzaza guhura n'ibibazo bikomeye mafe n'ubundi turabona atari kuvuga katumureke twigendere mafe bayi nta nicyo byaba bitanze si mafe ni wi si ubundi uriya muntu byagenze bite kubesha rwose ntabwo amafene yawe mafene arasetse uko ndimo urahumaye komera cyane ko mbona mwuhanya se muri kujya he mwerekeye he tugiye kureba umuteka witwe ngo ni mafene uri guseka mafene uri guseka none se ndire ariko ndimo yaba wari uzi ibyabaye kuri mafene ntabwo uri guseka aba bari kubesha ni ikiganiro mafene n'imitwe ye mafene ntabwo akivuga yabaye ikiragi wagira ngo yatewe feneriga ntabwo uzi imitwe y'amafene none se ubundi umujura wa nyibyo yari yabaye ikiragi umufashe mafene umva niyo tuvuye niba mugira ngo turababeshya mafene ni umuvandimwe wacu ni n'inshuti yacu nanjye twabiraniyo tugeyo turebe nta kibazo mafene rwose ntabwo akivuga wagira ngo indwara ye hari icyo uyiziho ngo ndi kumva ubanza aribo gitera mafe sheri byagenze bite mafe niko mafene sheri nta kivuga tata ayiwe ariko akagabo karagwi kari akagabo neza cyangwa ni kabaka oya ukuntu gaturumbutse mu ntebe oya murakabonye cyangwa ntabwo mukabonye ndimbura rero niba ugira ngo ndakubeshya bazi uyu mukobwa niwe tuvanye hano mu kanya umva yari yanze no kuvuga ntabwo amagaye teta ahubwo kamwibarize ibi bintu ntacyo ubiziho ntacyo ubiziho vuga ntacyo mbiziho ntacyo mbiziho ko yari yanze kuvuga igihe havugiye akavuga izina ryawe nyine uriya atavuze uyu mukobwa yari ahari akaba ari njye avuga ariko ubundi ndimo reka nkubwire kuki yaje avuga sheri kuki waje uvuga she babibwira ahubwo yari ari kurota arota teta weho na ndimbura muba mu ikupu rimwe gute weho na ndimbura muba mu ikupu rimwe gute ko naherutse mu ikupure na mafene hajya ngo ndimbura ngo irimbura iki ibitekerezo bibi uraje ndimbura bikundaniye ahubwo ndamureka dutahe none na nyiri urugo yagiye ariko ibyo